Mwiriweho ba kamarade banyamuryango ba RNMU munkurikiye, mbanje kubifuriza umunsi mpuzamahanga w'umurimo uba tariki y'uyu munsi, tariki ya mbere Gicurasi. Ni umunsi ngarukamwaka, ni umunsi tugenda twizihizaho buri gihe. Mbibutse ko umurimo n'isoko y'ubukungu kandi ukaba inkingi ikomeye mu kurwanya ubukene. Uredireke nta murimo, nta kazi, nta terambere, ubukene bukomeza kwirongera. Umurimo kandi ni ishingiro ry'umusaruro n'iterambere ryihuse. Iyo ufite umurimo, iterambere ririhuta. Ni muri urwo rwego kuri uyu munsi tariki ya mbere Gicurasi buri mwaka u Rwanda rwifatikanya n'ibindi bihugu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Uyu ni umunsi abanyarwanda bazirikana uruhare rukomeye umurimo ugira mu iterambere ry'igihugu, bishimira ibyagezweho, bakaboneraho umwanya wo gufata ingamba zo kurushaho kunoza umurimo, nk'uko dukunze kuvuga gukora umurimo unoze. Uyu munsi kandi ugiye kwizihizwa ku nshuro ya kabiri u Rwanda n'isi yose bihanganye no kurwanya icyorezo cya COVID-19. Mwabonye ingorane twagiye duhura nazo mu rwego rero rwo kwirinda ikwirakwiza ry'icyo cyorezo. Niyo mpamvu hirya no hino bitashobotse ko twizihiza uyu munsi mu mastade nk'uko bisanzwe, dukora amadefile nk'uko bisanzwe, tuwizihiza nk'uko bisanzwe. Niyo mpamvu mu gihugu hose twahisemo gukoresha ibiganiro nk'uko hakoreshejwe ikoranabuhanga ku byarushaho kunoza umurimo no gushimangira no gushimira abakozi b'indashyikirwa nk'uko bisanzwe birakorwa mu buryo hirya no hino hamwe, aho bidashoboka birakorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga mu muco w'ibiganiro nk'uko turimo tuganira, ariko bitabuza ko abakoresha aho bishoboka batari benshi batisha amabwiriza ya COVID ko bakwicara bakaganira, bakarushaho kuganira nk'uko ari umuco wacu wo guteza imbere umuco w'ibiganiro, icyo dukunze kwita social dialogue. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka iravuga ngo duteze imbere umurimo n'isoko yo kuzahura ubukungu no kwihutisha iterambere. Ndabizi neza ko nubwo twahuye na COVID, mbasabe bakozi bagenzi banjye ko iki ni igihe cyo kwihuta. Mu gihe twakoze turi muri guma mu rugo, mu gihe twakoze bigoye, tutitabira akazi umunsi ku munsi, ariko iki ni igihe noneho twavuga ko twakora twihuse kugira ngo turushe guteza imbere ubukungu, kugira ngo iterambere ryacu rizamuke. Nkaba nabasaba mu by'ukuri ko ibyo ukora byose uzamure iterambere mu rwego rw'umurimo ukoreramo, mu rwego rw'aho ukorera, ukore wihuse kugira ngo ubukungu bwacu bwihutishe iterambere. Ndabizi neza ko plus ko ubukungu bwazamutse, plus ko umusaruro wazamutse w'ikigo, plus natwe ko imibereho yacu nk'abakozi iba miliyoni. Aho ngaho niho dushingira tuvuga tuti umusaruro warazamutse, umusaruro wiyongereye, ni mugarure babandi bari baragiye muri suspension igihe cy'amezi 3, ni mugarure babandi bari muri suspension batarimo bakora, ni mwongere umushahara, ni mwongere ikindi kintu cya prime cyangwa se ni mutufacilite kuri transport kuko umusaruro wiyongereye. Basabe rero bakozi bagenzi banjye kwihutisha iterambere, mukora cyane kugira ngo ubukungu bw'ikigo urusheho kuzamuka. Intego z'umunsi mpuzamahanga w'umurimo kuko insanganyamatsiko y'umwaka ivuga, intego nyamukuru y'umunsi mpuzamahanga w'umurimo mu mwaka 2021 ni ugukangurira abanyarwanda kwitabira umurimo, kunoza, bityo ukabageza ku iterambere ry'igihugu mu buryo bwihuse nk'uko twagiye tubigarukaho. Turibukiranya kandi ko umunsi mpuzamahanga w'umurimo wizihizwa ku isi yose tariki ya mbere Gicurasi nk'uko twabigarutseho,
aho leta abakoresha ndetse n'abakozi bahura bagasuzumira hamwe intambwe imaze guterwa mu rwego rwo guteza imbere umurimo n'uburenganzira bw'umukozi, bakareba ibibazo byagaragaye mu myaka yashize no muri uwo mwaka bakabiganira bakashakirwa umuti ukwiriye kugira ngo umurimo urusheho kunozwa neza. Twibutsa twebwe nk'abakozi abasendikaliste mu by'ukuri nubwo tuvuga ngo ni celebration nibyo ni commemoration, mu yandi magambo tuba twibuka abakozi bagenzi bacu bahagaraniye uburenganzira bwabo ndetse bamwe bakahasiga ubuzima. Ubwo bwitange bwabaye intango yatumye imibereho y'abakozi igenda irushaho kumera neza. Niyo ducelebra le premier mai mujye mwibuka ko hari abandi bakozi bagenzi bacu les syndicalistes baharaniye uburenganzira bwabo, bakoraga amasaha y'ikirenga, bahembwaga intica n'ikize. Ibyo byose bituma muri gihe cya revolution industrielle abakozi nabo baharanira ko imibereho myiza yabo yahinduka, ku mibereho bari barimo icyo gihe yahinduka. Ibyo bigatuma natwe uyu munsi tuwucelebra, ariko mbibutse ko tugomba kuzirikana ubuzima bw'abakozi bagenzi bacu bwatakaye icyo gihe kugira ngo tugere kuri izi resultat twifuza. Igitekerezo rero cyo kwizihiza uwo munsi mu bigo aho abakoresha n'abakozi bahura bakaganira n'ibyo gushyigikirwa, aho bidakorwa mu by'ukuri bitwaje ko ubukungu bwagabanutse nibyo, ariko ntihabura le minimum, ntihabura audience. Si ngombwa musesagure, si ngombwa muganire mu wakira abakozi gusa, nubwo nabyo ari ngombwa, ariko mwaganira n'umuco mwiza wo kuganira bizafasha guteza imbere ugushyikirana hagati yanyu. Please ko mwaganire n'umukozi, please akugezaho ibyifuzo bye, ndetse bikumvikana neza ko umukozi ari umutungo ugomba gufatwa neza kimwe n'umutungo uba warashowe mu gikorwa cy'iterambere ry'ikigo cy'umurimo. Babwire mu by'ukuri kuganira kwanyu ni ngombwa, kandi ni ngombwa kubizirikana. By'umwihariko rero nka RNMU, urugaga rw'amasendika abaforomo n'ababyaza, duhuriye kuri uyu murongo w'itangazamakuru channel ya YouTube, ndagira ngo mbabwire ko abakozi duharanira gushikariza abaforomo n'ababyaza kwihutisha serivisi no kunoza umurimo bashinzwe mu buryo bwa kinyamwuga, kugira ngo abanyarwanda bagire ubuzima buzira umuze. Nicyo badutegerejeho twebwe. Nababwiye ko please ko dutanga serivisi nziza, please tuzakora revendication, ibyo dushaka kugeraho byose bigatanga igisubizo, kuko natwe ubwacu hari icyo twakoze. Ikindi dusaba nuko twateza imbere ubukungu bushingiye ku bumenyi n'ikoranabuhanga na serivisi inoze. Mu by'ukuri twarahuguwe, twarize, dufite ubumenyi bwihagariye, hari amahugurwa atanga buri munsi. Tugomba guteza imbere rero ubwo buhanga n'ikoranabuhanga ritandukanye kugira ngo turusheho kunoza serivisi zacu. Gushishikariza abikorera gukomeza gushyiraho ingamba zo gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus ntabwo kirangira, no gutanga ibikoresho byabugenewe kugira ngo abakozi barusheho kwirinda indwara zishobora gukomoka ku kazi aho bakorera cyane. Ubushize twizihiza munsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi, twagiye tugaruka cyane ku ngaruka, kuri danger, uburyo abaforomo n'ababyaza bari expose kuri risk muri iki gihe cyo kurwanya COVID-19. Urabona nibo bari kumwe n'abarwayi, nibo bari kwa muganga umwanya ku mwanya, nibo bakizo case, ariko turasaba ko mu by'ukuri abakoresha barushaho kugura ibikoresho byabugariwe na protection zihariye kugira ngo umukozi atandurira ku kazi. Reka dusabe abakorera mu mavuriro yigenga private clinics guha abaforomo n'ababyaza badafite assurance maladie kuzihabwa ubwishingizi bw'indwara. Turabizi neza ko hari ibigo bimwe by'abikorera bitarashobora gutanga ayo assurance maladie, kandi bakora muri secteur y'ubuzima. Byaba bibabaje, ariko tubasabe mu by'ukuri nk'abafatanyabikorwa, umukozi please ko akora muri condition nziza, please nawe atanga umusaruro uhagije. Turashishikariza abakoresha kandi guteza imbere umurimo ubyara umusaruro
ukanateza imbere imibereho myiza y'abakozi. Dusaba n'abandi kuinvestisa muri secteur y'ubuzima ikiri sensible, ariko mu by'ukuri twifuza ko muri ya mirimo igenda iba créé buri mwaka, twifuza ko no mu secteur y'ubuzima nayo yaza itera imbere kandi kaza ari secteur ari umurimo mu by'ukuri uri decent cyangwa se unoze, kugira ngo turushe guteza imbere imibereho myiza y'abakozi. Mbibutse ko muri iki gihe twiteguraga kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umurimo, mu rwego rwa RNMU hari ibikorwa bitandukanye byagiye bikorwa. Hatanzwe ibiganiro bitandukanye bikomeza gukangurira abakozi kwirinda icyorezo cya COVID. Abaforomo n'ababyaza bitabiriye gahunda y'ikingira. Twari dufite abavolontaire batandukanye baturutse mu ma clinics zitandukanye, mu by'ukuri bitanze nta kindi kiguzi, kubw'ubufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima bashobora gukingira abanyarwanda mu bigo bitandukanye, kandi byagenze neza. Dushimira abafatanyabikorwa bacu bayusi, urubyiruko rukikiga ruri mu mashuri rwiga umwuga w'abaforomo n'ababyaza, badufashije cyane muri icyo gikorwa kugira ngo turusheho gukora campaign ya vaccination yatanze umusaruro uhagije kandi mu buryo bwihuse. Dushimira urwo rubyiruko rwitanga, kandi tunabategereje kuzaba abanyamuryango bahoraho ba RNMU mu gihe bazaba bashoje amashuri yabo. Mbibutse kandi ko icyumweru cy'umurimo cyabanjirijwe n'umunsi mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi, aho ku itariki ya 28 Mata hatanzwe ibiganiro mu kwizihiza umunsi mukuru mpuzamahanga w'ubuzima n'umutekano ku kazi. Ibyo biganiro byatanzwe na RNMU kuri televiziyo ya BTN na kuri YouTube channel ya RNMU. Ibiganiro byakurikiwe n'abaforomo n'ababyaza bari mu mavuriro n'ibigo nderabuzima bitandukanye, ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bacu mu by'ubuzima barabikurikiye. Tutirengagije n'andi masendika ashamikiye ku rwego rw'amasendika y'abakozi mu Rwanda rwagiye ruhamagara muri serivisi ya communication ya RNMU yuko bakurikiye neza umunsi w'ubuzima n'umutekano ku kazi, ndetse n'abandi bakurikiye ikiganiro kijyanye n'ubuzima n'umutekano ku kazi, bashishikajwe no guteza imbere umurimo kandi bagateza imbere umurimo mu by'ukuri unoze, barinda abakozi indwara zandurira ku murimo. Hari byo rero abakoresha RNMU isaba abakoresha, twagiye tubasaba bimwe mu bijyanye no kurushaho gusevinga, gutegura ibikoresho byihariye mu by'ukuri byatuma abakozi batandurira ku kazi. Ibyo nibyo tubasaba kugira ngo murusheho kubiteza imbere, kuko mu nsanganyamatsiko twari dufite ejo bundi twizihiza umunsi mpuzamahanga ubuzima n'umutekano ku kazi, harimo gupromotinga, guteza imbere umuco wo gusevinga system yatuma abashoramari bashora imari mu bikoresho bijyanye no kwirinda indwara zitandukanye zikomoka ku kazi. Dusaba mu by'ukuri muri iki gihe cya COVID abakozi b'abaforomo n'ababyaza bari ku mahopitali batakagombye kwandurira ku kazi kubera kubura ubwirinzi buhagije. Turabizi neza ko ari ingamba leta yashizeho, ariko nibakomeze kuba proteja aho bakorera hose. Murabizi ko twatanze imibare ifatika ko hafi abaforomo n'ababyaza 300 banduye iki cyorezo cya COVID-19. Dushima mu by'ukuri ko ntawe hasize ubuzima kubera traitement zihariye kandi traitement zihuse bagiye bahabwa. Ni muri urwo rwego dusaba ko abakoresha barushaho gushyiraho ibikoresho byabugenewe kugira ngo abakozi birinde ibyatuma abakozi bandurira ku kazi. Reka dusabe abahagarariye RNMU mu ntara, mu turere no mu bigo bose aho bakorera kwegera abakoresha n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo uriya munsi wo kwizihiza umunsi w'umurimo abakozi n'abakoresha bazabona umwanya uhagije wo kuganira nyuma y'ibi biganiro, nyuma y'iyi speech, nyuma y'uko mwabiteguye. Mu by'ukuri nk'uko twagiye tubibamenyesha, nizere ko mwabiteguye neza kugira nyuma y'akazi, nyuma
umwanya mwabihaye abakozi n'abakoresha bazabona umwanya wo kuganira. Ibyo bizatuma habaho gushishikariza inzego za leta n'iz'abikorera kugira ngo mu bigo barebere hamwe uruhare rw'imiyoborere myiza no guteza imbere imibereho myiza y'abakozi muri rusange hagamijwe kurushaho guteza imbere umurimo. Ibyo byose bizava muri bya biganiro dukunze kwita le dialogue social cyangwa social dialogue bigarukwaho cyane cyane kuri uyu munsi w'umurimo. Reka mbasabe tuributsa kandi mu by'ukuri leta ko kubirebana no gushyiraho umushahara fatizo iracyari ikibazo byagiye bigarukwaho kenshi. Abakozi mu masiranse atandukanye n'amasosiyete d'assurance nabo bashingira kuri uwo mushahara fatizo, ubwiteganyirize bw'abakozi bugaruka kuri uwo mushahara fatizo. Turasaba mu by'ukuri ko hakurikijwe ibyiciro by'imirimo dufite icyizere ko uwo mushahara fatizo uzashyirwaho vuba nk'uko biri mu itegeko rigenga umurimo mu Rwanda. Itegeko rigenga umurimo mu Rwanda kandi ishyiraho imbere imishyikirano rusange hagati y'abakozi n'abakoresha, ndetse mbibutse ko amasandika afatanyije na Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo hasinywa amasezerano ajyanye ne code of conduct cyangwa se ingengamyitwarire hagati y'abahagarariye abakozi n'abakoresha. Hagomba gushyirwaho rero ingamba zikomeye zo kubishyira mu bikorwa, kuko turabona nta bihambaye nta bikomeye birashyirwa mu bikorwa birushaho guteza imbere imishyikirano rusange. Turasaba ko mu by'ukuri byashyirwa mu imbaraga kuko byamaze gutangira. Amasendika n'abahagarariye ndetse n'intumwa z'abakozi mu bigo bagomba gufatwa nk'abafatanyabikorwa mu kongera umusaruro no guteza imbere no kuwuteza imbere. Henshi baracyafata umukozi uri muri sendika nk'aho que le syndicat de la réclamation du salaire, que le syndicat de la grève. Ayo ni amateka ashaje. Mu Rwanda haratezwa imbere umuco w'ibiganiro, ahubwo uhagarariye sendika mu kigo, uhagarariye RNM mu kigo yakagombye kuba umufatanyabikorwa wawe, kabindorerwamo igufasha gukemura impaka zishobora kuvuka ku murimo. Kandi byagaragara henshi ko bamwe mu bakoresha batarumva neza akamaro k'imishyikirano n'abahagarariye abakozi ari mu masendika mu kigo, kandi batarumva neza inshingano zabo. Ibyo turasaba ko byakosorwa vuba kugira ngo habeho ubufatanye burambye hagati y'abakozi n'abakoresha. Mu kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi nk'umufatanyabikorwa ukomeye wa RNMU n'andi masendika muri rusange, turishimira kubirebana n'ubwishingizi ku mugore wabyaye assurance maternité byashizweho. Dufatanye twese twafatanyije twese kugira ngo iriya tegeko rishyirwe mu bikorwa. Turasaba ko mu by'ukuri noneho uyu munsi ku bakozi bajya mu kiruhuko cy'izabukuru bakwiriye kugenerwa amafaranga ya pension agendanye n'ibiciro biri ku isoko. Twagiye tubyumva kenshi nyakubahwa Perezida wa Repubulika abitangamo asaba inzego bireba kugira ngo byihutishwe, ariko kugeza uyu munsi uracyabona abantu bajya muri pension, abaforomo bacu bajya muri pension, abakozi bo kwa muganga bajya muri pension. Nibo turimo tuvugana nabo uyu munsi muri iki kiganiro, ariko turasaba ko nundi wo muri RSSB udukurikira cyangwa se abafatanyabikorwa bacu badukurikiye ko mu by'ukuri aya mafaranga ya pension ahabwa abagiye mu kiruhuko cy'izabukuru yakongerwa akajyana n'isoko kuruta uko ahabwa intica ntikize. Dusabe kandi ko ubwiteganyirize bugomba kugera kuri bose, harimo n'abakora imirimo itanditse cyo twita informal sector, informal workers, kandi hakazashyirwaho uburyo abatanga umusanzu bagira inyungu bahabwa ku bikorwa byunguka. Ibyo ni recommendation twagiye dusaba kenshi no mu myaka yashize. Niba dutanze imisanzu nkuko deja RSSB yatangiye gushora imari mu bigo bitandukanye, ni nako n'umukozi nyirango yakagombye kugira uruhare mu misanzu atanga akayigiraho inyungu direct atarinze ategereza igihe cy'izabukuru, nkuko byateganywaga ko nyuma y'imyaka 5 nibura yaza bafite umushinga w'iterambere runaka akaba yagiraho access kuri iyo misanzu y'ubwiteganyirize. Ni nabyo rero byafasha cyane abakozi muri iki gihe kugira ngo barusheho gukora ibyihuse. Twibutsa ko hari abakozi benshi b'ama poste de santé badateganyirizwa.
n'umwe ni babiri ariko haracara mu poste de santé atarateganyiriza abakozi babo. Dusabe bari abakoresha ko batafata bari abakozi nkaho bari muri secteur informel. Poste de santé iranditswe iri enregistré muri mini santé n'ahandi hose ukorera barakora umurimo muri formel ariko bagakora mu buryo buri informel. Ndabasaba rero ko n'abari abakozi mu by'ukuri ikigo cy'ubwiteganirizo bw'abakozi bakwegereza za poste de santé babashishikariza guteganyiriza abakozi babo mu kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi. Ku bijyanye rero n'ubuzima n'umutekano ku kazi, hari abakozi bahura n'indwara n'impanuka zikomoka ku kazi, harimo abakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'abandi nabo n'abakamarade dusangiye uyu mwuga w'ubuvugizi, abakora mu buvuzi mu nganda zimwe na zimwe, benshi mu by'ukuri ntibiritabwaho. Ingamba rero zatangiye gufatwa nizishyirwa mu bikorwa kandi byihute bigere kuri bose. Ibi byose rero tuzabigeraho mu bufatanye duteza imbere umurimo, natwe turangwa n'imiyoborere myiza y'umurimo, igihugu cyacu gikomeze gutera imbere, abakozi muri rusange n'abaforomo n'ababyaza by'umwihariko bagire imibereho myiza. Kuri twabifuriza umunsi mwiza w'umurimo, twabifuriza kurangwa na qualité de service zihariye nk'abaforomo n'ababyaza n'abandi bakozi badukurikiye, mutanga umusaruro, mutanga service inoze kandi mu buryo bwihuse. Ibyo bizatuma umusaruro w'ikigo urushaho kwiyongera. Murakoze, mugira umunsi mwiza w'umurimo. Mwari kumwe na Kamarade Obes, niwe wagezaho ibiganiro bitandukanye kuri channel ya RNMU buri wa kabiri. Muzajya mukurikira ibyo biganiro. Uyu munsi wabaye specific kuko ari umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Murakoze cyane.